Nyakubahwa Perezida wa Sena, banyacyubahiro mwese muri hano, baturage ba Ngororero, ndabona ikirere gihindutse, ntabwo ndi bufate umwanya munini. Nagira ngo gusa banze mbashimire ko mwitabiriye uyu muhango wo kwakira uru rumuri rutazima, kimwe mu bikorwa bibanziriza kwibuka nyirizina, kwibuka ku nshuro ya 20 twibuka Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994. Muzi ko buri mwaka mu kwezi kwa kane kuva ku itariki ya 7 kugeza ku ya 16 twibuka Jenoside yakorewe Abatutsi. Twagiye twibuka inshuro nyinshi mu buryo butandukanye. Umwaka ushize muribuka ko na twibutse mu midugudu, haba n'imihango ku rwego rw'igihugu yayobowe na Nyakubahwa Perezida wa Repubulika ku rwibutso rwa Jenoside rwo ku Gisozi mu mujyi wa Kigali, aho yunamiye inzirakarengane zihashyinguye, ariko anunamiye inzirakarengane zose zapfuye zishwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994. Hanacana urumuri rw'icyizere, izindi gahunda zikomereza mu midugudu, haba ibiganiro bitandukanye. Uyu mwaka rero ni umwaka tuzibuka mu buryo bw'umwihariko, umwaka tuzibuka ku nshuro ya 20 nyine nk'uko nari maze kubivuga. Ni umwaka twifuza ko wazadusigira koko ishusho y'icyerekezo cy'igihugu cyacu mu myaka myinshi iri imbere. Ibi bikorwa byateguwe mu rwego rwo kugira ngo dutegure Abanyarwanda, nubwo tuzi neza ko bateguye bihagije, kuko ni nabo dukesha kuba igihugu cyacu kimeze uko kimeze uyu munsi. Birumvikana uko kimeze tubikesha ubuyobozi bwiza, ku isonga hari Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, Nyakubahwa Paul Kagame, uhora dushishikariza kutibagirwa, tukazirikana ibyo twanyuzemo, ariko duharanira iteka ryose kujya imbere heza, dufatanya urunana twese nk'Abanyarwanda. Birumvikana nanone twabigezeho kubera abaturage beza, bumva neza impanuro z'abayobozi kandi bakazitabira bakazigira izabo. Uyu mwaka rero harimo ibikorwa by'ingenzi by'imborerane, harimo kwibuka nyine tuzakora mu kwezi kwa kane kugeza mu kwa karindwi, ubwo nanone mu kwa karindwi tuzizihiza isabukuru y'ubuhorwa ry'igihugu cyacu ku nshuro ya 20, ari nabwo Jenoside ihagarikwaga n'ingabo za FPR Inkotanyi. Turifuza ko aho tugeze uyu munsi twazakomeza twubakiraho. Niyo mpamvu n'insanganyamatsiko y'umwaka ivuga iti twibuke twiyubaka, dushaka gukomeza kwiyubaka twubaka n'igihugu cyacu. Uru rumuri rutazima twabazaniye ruzazenguruka igihugu cyose mu turere twose 30. Rwatangirijwe i Kigali, rukaba mu rwego rw'uturere rukomereje hano muri Ngororero, rukazahamara iminsi itatu. Ni iminsi itatu ruzahamara, rukimuka ruzakomereza mu karere ka Kamonyi mu ntara y'Amajyepfo. Ariko nubwo ruzimuka, uru rumuri icyo rusobanura ni umucyo Abanyarwanda turimo twavuye mu mwijima w'icuraburindi rya Jenoside n'ibindi bibazo byari byugarije u Rwanda. Turi mu gihe cy'umucyo rero. Uwo mucyo dushushanya n'uru rumuri ni ukugira ngo tubone n'umwanya wo kwitekerezaho, wo gutekereza ibyo byose twanyuzemo, ariko cyane cyane twifuza ko n'uwo mucyo twinjiyemo utazigera ugira igihu kiza kuwuvangira. Ntabwo ndi bubitindeho cyane, nashaka gusobanura gusa ko uru rumuri ni runava aha ngaha. Baturage ba Ngororero, mwebwe muzasigare mwumva ko mukiri urimo, muzasigare mwumva ko mukiri muri uyu mucyo w'ubuzima bushya turimo muri Leta y'Ubumwe bw'Abanyarwanda. Nkaba rero nabasaba ko muri aya mezi atatu abanziriza kwibuka hazaba ibikorwa bitandukanye byo gushyigikirana, byo gukemura ibibazo bitandukanye, byaba iby'abacitse ku icumu, byaba n'ibindi bibazo muri rusange, ku buryo tuzageza igihe cyo kwibuka twese turi umwe, twiyumva ko
nuwaba hari udusigisigi tw'ibibazo cyangwa ataratera intambwe ikataje mu bunyarwanda nk'uko byarimo bivugwa muri aka kanya, uyu ni umwanya mwiza wo kwisuzuma no kwisubiraho no gufata ingamba nshya. Nkaba nagira ngo ngane ku musozo nshimira cyane n'abamaze kuduha ubuhamya, kuko ibyabereye hano ni ishuri, ubwabyo ni ishuri, ishuri ku byahabereye bibi, ariko ni ishuri ku byahabereye na nyuma binaganisha muri ya gahunda turimo yo kubaka umunyarwanda. Ntabwo ndi bubitindeho kubera umwanya n'iki kirere kije, nagira ngo mbasabe ko muzitegura neza, muzitabira ibikorwa, mukazitegura neza kwibuka, kandi mbifurije kuzibuka mwiyubaka tunagana mu buzima bw'umucyo bwuje urumuri rutazima uhoraho. Twagize amahirwe rero banyengororero yo kwakira nyakubahwa Perezida wa Sena wifatanyije namwe kuri uyu munsi w'iki gikorwa gikomeye. Nagira ngo mbasabe mu mutuzo mukomeze mutuze, ngira ngo mutumire yigire imbere abagezeho nawe ubutumwa yabazaniye bujyanye n'iyi gahunda turimo. Murakoze cyane.